Umakuru wagezweho muri aka kanya ni uko irindi shyaka ryasabye Burundi kwitondera gufunga mipaka yabwo n'igihugu cy'u Rwanda. Ishyaka Sahwanya Frodebu rikorera mu Burundi rirasaba ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye kwitondera gufunga mipaka yabwo n'u Rwanda nyuma yo kurushinja gufasha ndetse no gucumbikira umutwe witwaje intwaro wa Red Tabara. Bivugwa ko usanzwe ugaba ibitero bitandukanye ku butaka bw'u Burundi ndetse banabashinja n'igitero girutse kugabwa muri Gatumba. Nubusabe bukurikiye bwa CNDD-FDD irishyaka riri ku butegetsi na IPRONA nyuma yaho Perezida Ndayishimiye aciye amarenga ashobora kongera kuyifunga bitewe n'igitero Red Tabara yagabye muri zone Gatumba. Nyuma y'iminsi 9 Red Tabara igabye iki gitero, Ndayishimiye tariki 31 Ukuboza yagejeje ku Barundi ijambo risoza umwaka agira ati tugiye gufata ingamba zose zishoboka kugira ngo abana b'u Burundi nibakomeze kwicwa bunyamaswa n'ibyo birara. Frodebu mu itangazo yashyize hanze ku itariki ya 4 Mutarama 2024 yatangaje ko ibabajwe n'umwuka mubi watutumbye mu mubano w'ibihugu byombi, isaba ababiyoboye gukora ibishoboka kugira ngo birinde gufata ibyemezo byababaza ababituye. Perezida w'iri shyaka Patrick Nkurunziza yagize ati turasaba Leta y'u Burundi n'iy'u Rwanda kugaragaza ubworoherane n'ubuvandimwe kugira ngo hakomeze ibiganiro bya diplomasi y'amateka, mibanire na politiki hagati y'ibihugu byombi birusha imbaraga amakimbirane yose yavuka kandi bikwiye gusigasirwa. Iri shyaka ryibukije ko ubwo abayobozi bo mu bihugu byombi bashakaga uko umubano wakongera kuba mwiza, imipaka yafunguwe, ubucuruzi n'ubukerarugendo birasubukurwa, Perezida Paul Kagame agiye Bujumbura, bityo ko iyo ntambwe yatewe idakwiye gusubizwa inyuma n'impamvu iyo ari yo yose. Mu gihe umwuka mubi watutumbye, Frodebu ibona ko igikwiye atari ukubaka inkuta zitandukanya impande ebyiri, ahubwo ko ari ukubaka ikiraro kizihuza, inzira z'ibiganiro zigahora zifunguye. Gushinja u Rwanda gufasha Red Tabara gushingiye ku Barundi baruhungiyemo nyuma yo kugerageza guhirika ubutegetsi bwa Petero Nkurunziza muri Gicurasi 2015, Leta y'u Burundi kandi yasabye ko bakoherezwa bagakurikiranwa n'ubutabera. U Rwanda rusobanura ko rubikoze rwaba rurenze ku mahame mpuzamahanga arengera impunzi, akaba rero ariyo mpamvu u Burundi bukomeza rero kugenda rushinja u Rwanda ibyaha bitandukanye. Babwire ko Generali Munwa Bisi wayoboye ingabo kabarwa za MONUSCO yawe kuyoboriza SADC muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Major General Munwa Bisi Diakopu wayoboye umutwe kabari w'ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo uzwi nka FIBU, Force Intervention Brigade cyangwa se Force Intervention Brigade, yagizwe umuyobozi w'ingabo z'umuryango wa Afrika Majyepfo SADC ziri muri iki gihugu cya Kongo. SADC yasobanuye ko ubutumwa bwayo mu burasirazuba bwa RDC buzwi nka SAMIDEL bwatangiye tariki ya 15 Ukuboza 2023 kandi ko buzitabirwa n'ingabo za Afurika y'Epfo, iza Malawi n'iza Tanzania. Uyu muryango wasobanuye ko washingiye ku byemezo by'abakuru b'ibihugu biwugize byafatiwe muri Namibia tariki ya 8 Gicurasi 2023, zingabo zifatanya n'iza RDC mu rugamba rwo kurwanya imitwe yitwaje intwaro. Ku buyobozi bw'iyo misiyo izwi nka SAMIRDC, SADC yagize iti komanda w'ingabo za SAMIRDC ni Major General Munwa Bisi Diakopu wo muri Repubulika ya Afurika y'Epfo. General Diakopu yabaye umuyobozi wa FIBO kuva muri Nyakanga 2020 kugeza muri Kanama 2021. Akazi gakomeye yahuye nako nako guhangana n'umutwe w'iterabwoba wa IDF wageragezaga kugaba ibitero kuri MONUSCO muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Duce gato muri Israel, mbabwire ko amasi yabakuye umutima, abasivili bakomeje guhabwa imbunda ku bwinshi muri Israel. Mu mihanda yo muri Israel byamaze kuba nk'ibisanzwe kubona abantu batembera bambaye imyenda ya siporo cyangwa se indi yo kurimbana, imbunda bazitwaye ku bitugu nyuma y'igitero gikomeye cyane Hamas yagabye muri Israel ku itariki ya 7 Ukwakira 2023. Abasivili bahabwa imbunda nk'abagenerwa bombo nubwo abanenga iyi migirire nabo bakomeza kwiyongera. Igitero Israel yagabweho na Hamas cyanamuye abaturage bahagurukana ibakwe basaba imbunda bishingikirije uburenganzira bwo kwitabara.
kinyamakuru The Times of Israel cyatangaje ko abanyasirayeli bagera ku 74,000 179 basabye guhabwa imbunda hagati ya tariki ya 7 Ukwakira na 25 Ukwakira Ukuboza 2023 mu gihe muri 22 abari bazisabye batarengaga 42,700 Mbere tariki ya 7 Ukwakira byasabaga inzira ndende kugira ngo abaturage bemererwe guhabwa imbunda kuri ubu guhamagara kuri telefone ubwabyo ngo biba bihagije nyuma yaho ku itariki ya 17 Ukwakira Inteko Ishinga Amategeko yemeje itegeko ryoroshya itangwa ryazo abafite imyaka kuva kuri 21 bamaze igisirikare nibura umwaka umwe bari mu bemerewe mbere hose byasabaga ko abasivili babanza kumara imyaka iri hagati y'2 na 3 mu gisirikare cyangwa se bagategereza kubanza kuzuza imyaka 27. Abanyamuryango bamashyirahamwe akora ibikorwa by'ubugiraneza bashobora gusaba imbunda kimwe n'abacunga umutekano mu nsisiro cyangwa se bakoze imiryango yita kubababaye. Iyi migirire ikabikomeje kwamaganwa ndetse n'umuyobozi w'ishami rya Israel rishinzwe gutangwa ibyangombwa byemerera abantu gutunga imbunda yeguye mu ntangiriro z'Ukuboza 2023. Yandi makuru tugaratse mu Rwanda babwire ko umuyobozi mukuru wa Equity Bank Rwanda yasobanuye byose ku igurwa rya Cogebanque n'icyo abakiriya bakwitega. Cogebanque magingo aya yinjiye muri kera habayeho kuko ahari ibirango byayo byose byakuweho nyuma yaho yegukanywe na Equity Bank n'igura ryihuse cyane kuko ryamaze amezi agera kuri 5 cyane ko ryatangiye muri nyakanga 2023. Itariki ya 31 Ukuboza 23 Equity Bank yatangaje ko kwihuza na Cogebanque byemejwe ndetse ku itariki ya 3 Mutarama 24 ahari amashami ya Cogebanque hose harahindurwa hashyirwa ibirango bya Equity Bank. Ni impinduka zikomeye mu bijyanye n'imari ndetse kandi abakiriya bazitezeho byinshi cyane. Igihe yaganiriye n'umuyobozi mukuru wa Equity Bank Rwanda witwa Nington Namara wasigaranye inshingano nyuma yo kwihuza na Cogebanque agaruka ku mpamvu iri gura ryabayeho n'inyungu abantu bakwiriye kwitegamo. Niki cyatumye Equity Bank Group ifata umwanzuro wo kugura Cogebanque? Equity Group aho dukorera hose ati cyifuzo nuko tuba aba mbere. Ati mu Rwanda ubu twari tumaze imyaka 12 ariko nubwo twari tumaze kuba banini ho gatoya ntabwo twari twakagera kuri uwo mwanya wa mbere. Aho ni rero niho havuye ati guhuza ingufu na Cogebanque no kuyigura ati byose bijyanye n'ingamba za banki. Iyi ngamba za banki rero ati nkuko nabivuze ati no kugira banki nziza ikora neza ariko kandi ifite ubushobozi. Ati ubushobozi bwa banki ati bubonekera mu gishoro ndetse no mu ngano y'umutungo. Iyo ufite igishoro gito ati ntiwakora ibintu binini. Iyo ushaka gukora ibintu binini ugomba kugira igishoro kinini. Ati yo nayo ni impamvu yo kugura Cogebanque ati byatworoheye ati kubera ko twabonaga amahirwe dushobora kugira muri iyo soko. Ati uko tuzi uru Rwanda ati tumaze imyaka 12 tubona twakora ibintu binini ati kurushaho ndetse kandi twagerageje no kubitangira tukabishyiramo amafaranga ariko dukoresha amafaranga y'abagenzi bacu ati bo muri Kenya. Bivuze ko Equity Bank Rwanda itari ifite ubushobozi buhagije bwo gutera inkunga imishinga. Ati twafataga hano amafaranga dushoye ati gutanga dushoboye gutanga ariko tukabwira na Equity Kenya ikongeramo ati amafaranga twazanye aha muri hoteli ati kuko kugira ngo ushyire amafaranga mu mushinga nka Marriott ukenera miliyoni 100 ati z'amadolari ati zirenga kugira ngo rero habashe ati kubaho za Marriott 2, 3, 4, 5 na amafaranga menshi cyane. Ati cyifuzo cyacu rero ni gute twateza imbere u Rwanda tugashyira amafaranga mu bikorwa by'iterambere. Ati ni twabigeraho rero dufite amafaranga make ibyo rero bituma dutangira gushakisha. Ati kuki mwahisemo kugura Cogebanque? Ati byashobokaga byari bibiri. Ati harimo kuvuga ko ngo dukore iyo bwabaga turebe uko twakuza iyi banki yacu ariyo Equity Rwanda ati gire igihe izaba nini cyane. Ati ugire rero ushobora gutegereza indi myaka 5 cyangwa 10 kugira ngo ubigireho. Ati cya kabiri ni ukureba niba haboneka amahirwe yo guhuza n'indi banki kuko biratworohera ari naho ati yavuye igitekerezo cyo kugura Cogebanque. Ati kuko twarebye aho yari igeze tubona nayo kugira ngo ibashe gukura ati irenge ahiri byari kuzayikomerera cyane. Ati kubera ko ari banki yari mu Rwanda ati honyine ndi kandi ukabona ko banki ziri mu Rwanda zitari mu bindi bihugu bizigora gutera imbere. Ati bivuze ko Cogebanque yari ikeneye kwiyunga n'iyo n'indi yo kugira ngo yaguke
Cogebanke yarigeze aho ikenera ati kwiyunga n'indi banki nini ifite isoko mpuzamahanga ryagutse ati byombi wabihuza ati yaba icyo Equity yashakaga n'icyo Cogebanke yashakaga tugasanga rero kuzihuza aricyo cyabyara amahirwe dushaka igitekerezo rero cyo kugura Cogebanke nawe cyavuye cyane cyane.